Ese mbabaze Mbese ubuditse ntushobora gutandukana ugatamuruka kugeza ubwo byose byawe dusohoreraho tugakomeza gutuza tugategereza ibizaza gutinda gutonda ubutaraga gutinda gutatanya bataru kandi utari witanze burundu agatangira gutongana agira ati ega niko byahoze kandi niko bizakomeza mbega kaga ngo niko byahoze ngiye ibyo twari twiteze twari twarabitegereje twibwira ko mu gihe cyabyo tuzaba dukangutse none dore ibitotsi bitatse mu maso gusinzira bisigingiza ibisonga gusinzira bisuzuguza umusomyi gusinzira bisonga umugenzi gusinzira bisesa gusenga bigasigara bisibanga bigasenye n'insika sanga abasinziye ku nzira umugenzi arakubwira neza arabuhoro warasinzira asangwa n'ibisonga bya satani asigara asabiriza asesa amara hasigaye hose sengira umugenzi arakubwira nanone abagenzi batatu basinzira iruhande rw'inzira nziza izanira ubugingo abazuwe azakubwira abazonzwe n'ibisonga bidasa n'inzobere intwari mu Kristo imutura hasi bimutesha gutambuka bimutesha gutumbagira bimutandukanya n'igitabo gitoza abazataha zitonomye aratinya atangira gutitira bimutesha gutambuka yo mbega ibisambo byase usanzwe asenga asigara asongwa n'ibisonga bya satani ego usanzwe asinziriye asungwa nta gusamba nta no gusingira inkota usigaye usangwa n'usengasenga n'isindwe hatabaye gutabarwa n'abasobonga isonga amacumu dusongwa twazasanga umusonga wadusigingije yewe usinzire we kanguka witeka nuko akumurikira kanguka niyo ntere mu kanwa ka jambo kanguka kanguka dore byatinze ibi si ibitotsi ibi ni ibisongo data dukunda udatuza kutugirira neza dutabare na wundi twazashira nzi ko twari na kudutwara twari imitima yacu yigirira iyawe kuko no kwigwa bitunanira ndakwinginze data mwiza twumva utwigirira abawe utwiyobore kuko twese twayobye dore twese twahindutse intatane turataka kuko gutanga kwawe kwatwiyegereje turwaye ibitotsi ibitotsi bitwara bigatwara n'intwaro turwaye ibitotsi bitinda bigatindahaza intwarane intwaro zo zashize zigasezera no kwisezerana mbese indwara turwaye ntiyakira mbese umuti washize igereyadi mbese ikaruvara amaraso nta gitemba ngo dusangiye n'uwasabitswe n'imisumari dusongwa kuba amaso wowe unyumva ubyumva uyu munsi fatanya nanjye turire tuboroge turire ibyacu ugace ubugingo n'ubwa bene wacu basinzire mu bujiji no kutagira icyo bitaho igihe cyo gutaha ni iki ngiki ukangutse we witindiganya guhora uhora uhombye umwanzi dore ufatanyije na Kristo mwere wejwe umurimo wo kudukiza Efarisi nkunda Imana ufite ifuhe ufatanyije na Kristo kubw'ubugingo bw'abaremwe haleluya amena mugenzi tugiye gutaha ntureke urugamba turimbane n'indirimbo komera mugenzi.